Ikinamico. Bakunzi ba Radiyo Rwanda, namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Inkunguzi y'Inkware, wanditswe na Mukamusoni Fulgence, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Mbese ko tugira byinshi bitugora mu buzima, ni ngombwa kwiyambura ubumuntu? Byaba byifashe gute aho tuba? Aho turi ba miseke igoroye? Aha vuga uziga n'umwana w'Umunyarwanda. Dukurikire umukino. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa, ngo ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ngo ubundi urukundo rurasanzwe, abantu bakaruvuga, bakarufata uko babyumva, abandi barucurika. Reka ndekeraho tugeze. Abandi barucurika. Nzarwakira uko warumpaye, ibindi mbe mbigitse. Uri mwiza. Mbega indirimbo nziza! Twongere nawe twawe neza neza, ariko disi ubanza wavamo umuhanzi mwiza. Vuga uti umugabo mwiza ahubwo. Sha, nagutetesha, najya nguterura, naguha ibyo ushaka byose biri kuri iyi si ya Rurema. Si byo se? Ariko noneho urandangije pe. Gute se? Ngo ibyo Rurema yaremye byose wabima? Cyane rwose. Ah. Ntacyo wambura na mukunzi. Nibyo. Rwose. None se ubwo ngusabye izuba warimba? Izuba gusa se? Ongeraho n'ukwezi ahubwo. Yewega, ariko rwose wisetsa, ndumva imbavu zihiye. Ako disi ndagukunda. Nanjye ndagukunda, Rukundo. Nawe byaba ariko bimeze? Cyane rwose. Oh, nk'ubu ngubu ngize umugore mwiza witonda nkawe, naba ntangiye kwibera muri paradiso rwose. Ariko nawe urakabya ye. Oya rwose, ntabwo ari ugukabya. Wivugira neza mu kajwi keza nk'ak'akana, mbese nta wundi musa pe. Ah, nibyo se koko? Ndakubeshya se? Shaho, ndacyategereje kumbwira yego, ubundi nkajya ndyama ngasinzira nkizigura rwose. Ariko se David? Muteze yombi, mukunzi. Ko nakwemereye urukundo, ikindi wifuza ni iki? Hari ikiruta urukundo se? Oh, sha, ntangiye kugira icyizere noneho. Kigero rwose. Ariko hari ikintu utasobanukiwe. Ni igiki ubwo? Urabona nyine, tumaze igihe dukundana, nubwo wenda atari kinini cyane, ariko twese nta mwana urimo, si byo se? Ubwo ushatse kuvuga iki, David? Nyine reka tuve mu magambo gusa, dutangire gahunda yo gushyira umushinga wacu mu bikorwa. Si byo se, mukunzi? Oh. Ariko ndumva icyo gitekerezo ari cyiza rwose. Aho wawe ntiwumva se? Gusa nyine. Gusa nyine iki se kandi? Nizere ko utagiye kumbwira ko hari inkomyi. Humura, nta nkomyi ihari. None se ikibazo ni ikihe koko? Mbabarira umbwire. Nuko nyine mba numva ntaritegura neza. Oh la la, harabura iki se koko? Urabona. Nyine mba ndi ku kazi kenshi. Ndabizi. Kandi ntabwo ndamenya neza igihe nzagira mu kiruhuko ngo nitegure. Ah, papa, mbese ni ibyo? Nibyo. Yewe, humura rwose pe, ndabizi abaganga mugira akazi kenshi koko. Eh? Ahora n'iki ko twagowe. Ndabizi cyane rwose, mfite mushiki wanjye w'umudogiteri, ariko nabonaga atajya aruhuka. Eh? Nibyo. Aho none se ubu yagiye he kubishyira mu mpitagihe? Umfati yagiye aho nanjye nzakujyana mu minsi iri imbere. Se burya yewe, uzi ko bivuze ngahita numva ngize ubwoba we. Ubwoba se bw'iki? Niko uzi koko ko mbonye uhise ubabara. Ndishishe, byihorere. Aya. Ariko ubwo uzi kuva iwanyu ukajya iw'abandi we. Yo, hakaba abaririmbyi ngo ni agahinda, ariko ihorere ma, sibyo? Humura, ntabwo aho uzajya ari hahandi hahanda. Nibyo. Nibyo rwose. Ahubwo rero ndashaka kuzajya kukwereka umuryango vuba. Oh. Kandi tuzahera kuri dogiteri mushiki wanjye, dore ko ari hafi no kubyara. Oh, kumbega byiza. Cyane rwose. Ariko nungutse igitekerezo, chéri. Nguteze yombi. Ntiwumva se ahubwo? Waretse tukazajya iyo yarabyaye, noneho tukagenda tugiye no kureba umwana. Oh, sha, reka nkwereke, akira, kora aha rwose, nibyo byaba ari byiza koko. Tukayongeye no kumuhemba. Ni impamo rwose. Naho ubu ngubu rwose arinaniriwe, akeneye kuruhuka, nta jugujugu z'abashyitsi. Ubwo niba ari byo uhisemo rero, reka nzabanze nkujyane kwa mukecuru, hanyuma ahandi tuzajya iyo nyuma. Umerewe ute se Dina chérie? Meze neza rwose, nta kibazo. Ka bebe karasimbuka neza rwose. Nuko rwose. Ariko imigeri yakwemereye nabi rero, nzajya kubyara narazahaye rwose. Ni byiza cyane ubwo gasimbuka. Ubwo bigaragaza ko ari kazima rwose. N'ubundi iyo umubyeyi atwite, ikintu cya mbere kimubwira ko umwana uri mu nda ari muzima ni uko aba yumva akina. Harya ubwo iyo adakina ntabwo aba ari muzima? Ntabwo buri gihe iyo adakina biba bivuze ko atari muzima. Ariko mu gihe umwana yatangiye gukina, aramutse amaze nk'umunsi wose adakinnye, wagira amakenga. Kujya kwa muganga bakakurebera niba nta kibazo afite. Abo ntabwo nari mbizi ngewe rwose. Ugomba kubimenya rero kuko ufite umugore w'umuganga. Ibyo ni ukuri rwose. Ariko urananiwe bambe. Ariko rero niyo myenda wazingaga yihorere, ndaje nyikuzingire rwose. Ndaje mbigukorere, hanyuma wiruhukire pe, ntuye uri kuvunika. Yewe, ngwino umfashe ahubwo, nawe kuruhuka byo reka da. Oya, none se ntabwo ushaka kuruhuka rero? Oya, uragira ngo uzagire ikibazo ndetse n'umwana utwite chérie? Oya, reka mbikore rwose. Tuza rwose, ntabwo ibi byantera ikibazo. Uravugisha ukuri? Reka ndi dogiteri, cyangwa arabyibagiwe? Ntabwo nabyibagiriwe rwose. None se kuba dogiteri bivuga kuvunika chérie? Ntabwo dogiteri ngo twita ngo aruhuke nk'abandi bagore. Ubu koko wowe ntubona iyo nda utwite ukuntu ingana? Yewe, shira impungenge rwose. Aha. Iyo umugore abura igihe gitoya ngo abyare, yirinda kuvunika nk'uko ubivuze. None nibyo nakubwiraga. Ariko gerageza gukora uturimo tworoheje nk'utu ngutu tutamusaba imbaraga. Aranagendagenda agakora ka siporo koroheje ahubwo. Ubwo rero ku kagoroba ninkubwira ngo dutembere ntibigutunge. Ese ngaho noneho komeza da, nta kibazo. Ariko rero reka ngufashe birangire vuba, si byo se? Naho gutembera byo, aho imodoka irahari rwose, uze tugende nta kibazo. Imodoka kandi? None ubwo wagerayo utagiye n'imodoka? Ariko chérie, uribuka ko uri iminsi 3 yonyine ngo ubyare? Ndabyibuka rwose. None ubwo urashaka kubyarira mu nzira? Humura, gutembera navugaga ntabwo ari ukujya kure. Uramperekeza tugende gahoro gahoro, hano tugere hariya haruguru n'agatoki ku kandi, turebe uturabyo, twumva akayaga n'utunyoni turirimba twa nimugoroba, hanyuma twigarukire. Mbega ibintu byiza, yabisubiremo rwose. Ariko nawe rwose wisetsa nta mbavu n'ifite. Ariko uzi ko unyibukije muri fiyansaye we. Nibyo. Ariko Dina. Ndakumva mugabo mwiza. Na n'ubu ntabwo ndumva impamvu wahisemo kujya kubyarira kuri biriya bitaro pe. Ni ukuri rwose, ahantu bose binubira kubera serivisi mbi haba. Dina, none bazakurangara nawe n'umwana wanjye mukagira ibibazo koko? Ubu muri uru Rwanda wabuze ahantu heza uzajya kubyarira koko, kuko amafaranga atari ikibazo? Nawe mbwira pe. Chéri, mfite impamvu nahisemo kujya kubyarira kuri biriya bitaro. Oya rwose, njye na n'ubu ntabwo mbyumva pe. Ni ukuri ndabikurura ariko simbishyikira rwose, nta nubwo binanshimishije na gato, ni uko udashaka kubyumva. Shyira umutima hamwe, nzabyarirayo, kandi impungenge ufite ndazumva. Umva, ntacyo tuzaba. Dina. Karame. Waretse kujya kuntesha agaciro koko? Gute se, mugabo nkunda? Ubwo koko nuramuka ugiriye ibibazo, abantu bazavuga ko twe twabuze iki ngo tujye kubyarira ahantu hiyubashye banagufatana neza? Ariko chéri. Ndakumva. Ntabwo uzi yuko ejo bundi nabonye ibaruwa imenyesha ko mu kwezi gutaha ngomba kujya kuyobora biriya bitaro? Ibyo ndabizi, ariko nyine wabyara rero byibura waragiye kubiyobora, bakagufata neza nyine, nawe urabyumva nk'umuntu w'umuyobozi waho. Oya, nzajya kuhabyarira ntaraba umuyobozi waho, nibyo nshaka. Aha. Kingura di, kandi niba mudakeneye kuvurwa mu buriri, musore. Mwaramutse, muga. Iki? Aramutse. Ni kwa mugore we. Iyo ubona ufunga urugi rwo mu bitaro nkagomba kuza nkomanga, uba uzi ko ari wowe ukinga uko wishakiye? Mumbabarire rwose, ntabwo nari nafunze. Soni. Hari hegetseho, ni ukuri. Ntabwo njya impaka nawe di. Soni koko, ubutaha nisanga hakinze nzakomeza njye kuvura abandi. Ntabwo ari mwebwe mwenyine muba mukeneye kuvurwa. Ariko rwose ndarengana, ntabwo hari hafunze. Oya. Ubonye se hari urufunguzo nkoresheje mafungura? Cyangwa se tujye tuharangaza ntidushyireho urugi, nibyo mwifuza? Ah, wimbwira amagambo menshi, ntabwo nkeneye iryo vuzivuzi ryawe. Mbese ubundi imiti nanditse hano ku ifishi warayiguze? Imiti yihe? Ntabwo wambwiye ariko. Ntimunyumvira? Ubwo urabona uyu murwayi urwaje mutera iyihe miti kandi ntayo waguze? Ariko se muga, nari kubyibwira. None wowe wabonaga azaba hano aharyamye gusa nta miti afata? Hi? Hazakira kuko uryamye hano gusa, eh? Ariko rero rwose urandenganya. Ubu jyewe namenya ko wanditse imiti nkajya no kuyigura utabimbwiye koko? Ariko ubanza ushira isoni, madamu. Ahubwo nari nitonze, reka mvuge. Niko wa mukobwa we, rigewe muganga ku buryo mba nasuzumye umurwayi nkamenya icyo arwaye, nkanibwiriza kugura imiti? Kuki? None se iyo wanditse umuti ntubimbwire ngo ngugure, ubona njyewe nshobora gusoma ibingibi nkanabyisobanurira? Eh, none ukaba mugore we. Ntabwo nagutuka Ntunuke. rwose, ariko urakabije, kandi njyewe sinjya ndipfana. Nkabya nkabyiki? Ubu se uyu murwayi wawe ntagiye kwirirwa atavuwe kubera wowe? Muganga rwose, w'interanya n'umwana wanjye. Njyewe wigeze umbwira ko ngomba kugura umuti nanga kuwugura? Uza uvuga nabi, ukandika ukagenda ntacyo uvuze. Umva di, twumvikane, n'undi munsi ntuzongere kunshogoza, uranyumva? Kuko ushobora kugira ingorane ntihagire umuganga ugaruka muri iki cyumba kubera agasuzuguro kawe. Ariko ye. Hasoni. Ariko ubwo umuntu azajya areka kwivugira ngo adasuzugura? Mbese ubwo utujuje inshingano zawe nka muganga, uba ugira ngo bigende gute? Ibya hano byaranyobeye. Nawe wasobanuza ngo akubwire, ahubwo ni ukukuka inabi gusa. Ah, ceceka, bakumvise. Niba bikurambiye wakagombye gufata umurwayi wawe ukamujyana ahandi cyangwa ukajya kumwivurira. Ha, mbese ubwo wavura umuntu hejuru y'umushinga ungana gutyo, uwo muntu akazakira koko? Ngeze ndamukiza, ndimana, ndimana ra? Ubivuze neza, iyo ujya kuba Imana nibwo nari kubabara. Umva, twumvikane wa mugore we, uko ukomeza kunshogoza niko urushaho guhemukira umurwayi wawe. Mbese ubwo igihe gishize mpagaze ahangaha uri kumbwira nabi, ntabwo uba wambwiye icyo ngomba gukora cyangwa ukajya no kuvura abandi? Soni, uratinya ukambwiriza icyo ngomba gukora rero? Eh? Mbese ubwo uzi neza ko mfite ubuzima bw'uyu mukobwa wawe mu biganza byanjye? Umva di, ntabwo naje ahangaha mu butembere ku buryo narangara bigezaho. Niba utambwiye ko ngura umuti uri muganga, nabirota. Nukomeza kunkoroga ndamureka umuvure wa mugore we. Niba atari cyo cyakuzanye rwose wamwihorera. Ubwo kwisobanura ndengana nabyo ari amakosa rero? Ubwo se disi ko ari njyewe ugomba kunyura hano umunsi wose, unyihenuyeho ngo uze kubigenza ute? Ubu ngubu ko witwa ngo urahari, urimo kuhakora iki? Abaye ari bupfe ntabwo yarinda mpfana urimo kuntuka. Genda rwose, mpa agahenge. Wiki? Nushaka ntuzahagaruke. Agasuzuguro kanuka gusa. Namujyana n'ahandi ntawe batavuga. Ibyo nabyo. Ibyo rwose. Mana we, nabara ndapfuye pe. Ihangane chérie, ihangane ni ukuri, humura, biraza kugenda neza. Nuko mbona abaganga ba hano nabo ntazi ibyo bibereyemo. Ndebera rwose, de dodo barimo barisekera, ntacyo bibabwiye kandi babona umuntu ameze nabi. Reka mbaze uriya mukobwa uje. Mwiriwe muganga? Mbese ko ukomeje ukigendera kandi dukeneye ubufasha? Mukeneye ubufasha ki? Bwira disi urangire. Ok, urabona nyine madamu ari kubise kandi rwose amerewe nabi, mudufashe. Ihangane nyine, ategereze. Kuki? Ntategereze, baze bamufashe. None se mwebwe ntacyo mwadufasha koko? Aho ibyo ntabwo ari byo babishinzwe rwose. Ubwo nyine murategereza ababishinzwe nyine, aba aribo baza babikora. Ariko ubu koko arinda agwa ahangaha n'umwanya tuhamaze koko, wadufashije cyangwa basi ukaduhamagarira abo babishinzwe kureba ataka cyane koko. Nawe nturi kubibona wowe ngo arisekera? Impamvu ataka cyane ni uko kureba imbere ye. Ngo iki? Ni uko kureba imbere ye. Ubu se abakobwa bazitwara nta bagabo bafite, ko ntajya mbona bataka? Ariko ye! Ubu koko akomeza kumbagare hano ku nzira y'abahisi n'abagenzi, ureba? Ariko nawe wa mugabo, ubanza Ariko se utumva. basi nta hantu habugenewe mwakirira ababyeyi baje bameze gutya? Iki? Ariko ubwo aho nakubwiriye ko atari akazi kanjye, nta matwi ufite? Mbese nigirire mu byari bindi. Ariko mbega serivisi iri hano! Ariko chérie, ntabwo nakubujije kuza kubyarira ahangaha ukanga ukananira, none dore babikweretse ukihagera. Ariko uriya kariya gakobwa habuze gato ngo mukubite urushyi, ni uko yahise yizunguza akagenda. Oya chérie. Oya, ibi ntabwo Rwana, nabyo. ndakwinginze. Oya. Ayiwe, ndapfuye we! Umva nkubwire chérie, ngwino nkujyana ahandi rwose, ibi ntabwo nabivamo, singiye kubura byose. Ariko ubu niko imikorere nk'iyi iracyabaho koko? We, n'abantu babuze akazi uko bangana bari hanze aha koko? Umugore n'umwana wanjye baramutse bagize icyo baba, turagerana kure ninjye n'ibi bitaro. Ntabwo nabyo, ibi ntabwo bishoboka. Kugora chérie. Kandi unyumvire. Umura, ntacyo ndi bube rwose. Ntacyo uri bube. Dore kandi kutava ku izima kwawe nibyo bigiye gutuma ugira ingorane. Ubu se kubona nta muntu n'umwe ukwitayeho, ubu urumva biragenda bite koko? Mbwira. Yewe, umura, barashyira baze banyuze. Bande bandi uzi se? Uriya udukubye na zeru ntabwo ari umuforomokazi wa hano, ngo siko kazi ashinzwe, ariko ntabwo mva hano ntamenye izina rye pe. Chérie, none se urumva umerewe? Mbwira. Yewe. Mbwira. Ndumva noneho kindekuye. Numva mfite agahenge. Ufite agahenge? Umva, reka nkubwire, waretse nkagushyira mu modoka tukajya ahandi ko hahari henshi? Oya chérie, we kwigora rwose. Unyumvire. Dushobora gutirimuka hano umwana akaba araje, wabigenza ute kuri rambura gatoya ngo mbyare? Mwana we, wa mugani si ubwo nabyifatamo nte koko? Ariko si ubu rwose nkora iki? Nikodini, mbwira, dukomeze twicare hano uhapfire koko? Umva, ngiye guhamagara polisi, ibi ntabwo ari byo. Ariko mwana wawe koko, ko ngiye gupfa? Mbwira nawe. Ayiwe, ndumva umwana yatangiye kuva. Ariko ibi bintu njye ntabwo nabyihanganira pe. Ngiye kuzana polisi hano rwose, ntabwo bishoboka. Mwiriwe, mudutabare rwose. Mwamutindanye koko! Gahunda we, banguka, azana akagare tumutware, yazahaye pe. Niko ko wamutindanye Erega rwose. twageze hano kare muga, twageze hano kare pe. Mutubabarire pe, nta muganga mwabonye n'umwe? Uwo twabonye yadusuzuguye cyane gusa, anatubwira ko atari ushinzwe kwakira indushyi ngo n'imbabare. Unyumvire nawe ibintu yatubwiye. Mufashe tumwicaze tumutware yitabweho yo. Rwose urakoze cyane muga, kare kose yaba ari wowe twahasanze basi. Humura rwose, biragenda neza. Ko ibi bintu ntabwo nabyihanganira pe. Abantu, umuganga arakubwira ngo ntabwo ari byo ashinzwe, ariko akazi akora, n'abantu babuze akazi bari hanze aha. Aya rwose umugore wanjye agira Imana ntagire icyaba. Humura mubyeyi. Umubyeyi yabyaye neza, nta kibazo. Gusa Ah, gusa iki muga? Umwana wanjye we ni muzima? Yego, ni muzima, ariko yavutse yananiwe kubera kumutinda. Ugize ngo yavutse yananiwe? Yavutse Oya, yananiwe. ntimubimbwire rwose, twageze hano kare bimeze neza, baraturangarana, banze kutwakira pe. Ntabwo ikibazo ntabwo ari twebwe. Ubu umwana amujyanye muri couveuse, bari kumwitaho, kandi na nyina nubwo yanegekaye ariko araza kumera neza. Oya rwose, ngenda arakaye, ntabwo nshaka kumva ibyo bintu. Sinumva ukuntu umuntu azajya agana ibitaro nk'ibi ngo ahagire ibibazo kubera agasuzuguro k'abaganga ba hano. Ntabwo bishoboka rwose. Ndabyumva wababaye. Ntababara. Ikibazo cyawe kizigwaho by'umwihariko. Dore kariya gakobwa gatambutse hariya niko kadusuzuguye. Ese ubundi umuntu nk'uriya akora hano ate? Mbese ubundi yitwa nde? Menya ari ndetse mama ko nta muntu. Anyuze hariya, yahise arenga hariya. Ngewe agira umugisha umugore n'umwana wanjye ntibagire icyo baba gusa. Ahubwo ngwino ujye kureba uko umwana na mama we bamerewe. Niko David. Ndakumva mama. Ubu koko ntabwo wanyaruka ngo ujye kundebera umwana ko wumva ngo ejo yarabyaye di? Nibyo mama, ejo Yves yampamagaye abimbwira. Ntiwumva? Ariko nyine nta mwanya ndabona rwose. Umva uko yabaye, ariko koko wabuze umwanya wo kujya kunsurira umwana, David? Urabizi se mama? Mbizi se mbizi gute? Numvaga nshaka kuzagerayo rimwe rwose. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nyine ndashaka kuzajya kumusura mu rugo nibamara kuva kwa muganga. Nabyo nta kibazo, ariko byari kurushaho kuba byiza ugiye no kumureba akiri kwa muganga. Reka rwose, urabizi ko Dina mukunda pe. Ndabizi. Ariko akazi mfite ni kenshi cyane. Ariko se mwana wa? Ndakumva mama. Ko kuvuga ari ugutaruka, wowe uzampa kuzukuru ryari? Ariko mama nawe rwose. Umva ngo araseka. Iyo utangiye kumbaza ibyo abuzukuru uranyusetsa pe. Erega mwana wanjye, nkeneye kubona n'akana kawe, ntubona se ko nisaziye? None se ubwo urashaje cyane ku buryo utareka ngo mbanze nitonde mama? Ego ko ese ujya wumva abaje hano bose batanyita mukecuru? Umva wa cyana we, umukwe naramubonye, nkeneye n'umukazana. Aha yewe, nabyumvise rwose, wikwivuna. Nkunda ko wumva vuba rwose. Erega nuko naje ugahita umbwira ibyo kujya gusura umukobwa wawe Dina. None se? Ubundi narinje kukubwira ko nshaka kuzaza kukwereka umukazana. Ntiwumva inkuru nziza rwose? Ahubwo se uhise uvuza n'impundu utaramubona mama? Ndazivugije rwose kubera ko nishimiye iyo nkuru nziza, uti kaze mu muryango rwose. Yego rwose, nanjye ndishimye pe. Hanyuma se uwo mugeni ni uwaheye? Nizere ko wamwitegereje ukamurambagiza neza n'imico n'imyifatire, mwana wanjye, atazaza akakwanika. Aha icyo nakubwira ni uko ari umukobwa mwiza, maze ni n'umuganga. Nka Dina wanjye? Wabimenye rwose. Ndongeye mbonye undi uzajya anyitaho rwose, dore ko abakecuru tugira indwara za hato na hato. Cyane rwose pe, anavuga neza, mbese aritonda bikomeye. Yuuu, nuko rwose mwana wanjye. Ntabwo erega nakwihangika. Ndabyishimiye rwose. Naho ubundi rero. Ndakumva. Uko nabikubwiraga, ndashaka kuzajya gusura Dina yaravuye mu bitaro, hanyuma nkagenda ngiye kumuhemba no kumwereka muramukazi we. Burya rwose umaze guca akenge mwana wanjye, ni byiza cyane rwose. Reka rwose ndakuze cyane bihagije mama. Uzajye kumwereka umuganga mugenzi we rwose baganire. Niko bimeze rwose. Mwaramutse mukecuru. Mwaramutse neza muga. Kuzindukiye hano se mukecuru? Yewe ndazindutse, nagira ngo mumfashe. Tugufashe iki se mukecuru? Mbese ko mbona usa n'uwareze, umurwayi ameze ate? Ewe byanshobeye pe. Harya uri muri kangahe? Ndi mu cyumba cya kane, naho umurwayi wanjye we ntako ameze rwose. Ntereze iyo fishi ndebe. Akira. Simbona se ibyanditse hari iby'ejo hashize? Ngo kumutera amaraso? None we niko mukecuru. Karame muga. Ejo ni muganga we yakwandikiye ibingibi. Ni wa wundi ushira isoni, ntabwo izina rye ndizi. Icyo nibuka ni uko ari umukobwa. None se nta kintu yakubwiye? Dore aho ndaha mwa bantu, yaraje aramureba, areba mu jisho ahita yandika aragenda, nta kintu na kimwe yigeze ambwira. Kandi niko ahora rwose abigenza. Mwana we, use koko. Nkurahije ukuri, uwo mwana wanjye amaze iminsi 2 yose nta n'imiti abonye. None se uyu munsi nta muganga wageze mu cyumba cyanyu? Ntawe ahageze. Ubu se mba niriwe nza kugusobanuza ibyo ari byo mwana wawe? Yewe, uba wicaye aho mbanze niwe muganga wagombaga kuza gukora hari iwanyu. Yego murakoze. Ndabona ari Dariya. Dariya ni wa mushizi w'isoni. Ubwo se namenya ari uwuhe koko mukecuru? Ibyo ari byo byose ni uriya wanditse kuri iyo fishi yawe ejo. Ni uwo yoka. Afese gaho ntugatukane mukecuru. Mwana wa, hari igihe umuntu aguhemukira akagutera umutima mubi. Ntabwo bikwiye ko umuntu akugirira nabi ngo nawe umwishyure, ariko wese mwaba mutaniye mukecuru? Yego wamfura we, ntaho twaba dutaniye rwose. None se mwana wa, mbigenze gute? Humura, buriya araza kubikemura. Araza gute kandi amambere yaraje akandika ngo umuti? Reba ahangaha. Reka turebe. Reba, yaranditse ntiyagira icyo ambwira, arigendera rwose. Bukeye yagarutse arantuka, arantukuza, babuze icyo atera umurwayi, ngo sinaguze umuti, kandi ntabwo rwose yabimbwiye. Ubu se urabona ejo ubwo ataraje akandika akigendera? Reka muhamagare mubaze. Alo, amakuru dare? None waba wari uzi ikibazo umurwayi uri mu cyumba cya kane afite? Ngo sinkuyobora? None se arakubye? Yewe, se nakubwiye. Ubwo se ko agusubiza gutyo uri mugenzi we, urumva twebwe ba nyarucari bimeze bite? Mukecuru, tugende ngufashe. Mana yanjye, se kuko uwo murwayi? Icyo nzi cyo, umwana wanjye naramuka apfuye haraca uwambaye da. Humura, nta kibazo. Mwiriwe neza muga. Biriwe nawe. Ariko se mada, aho nagushakiye ngo nkuvure ndirirwa nkwiruka inyuma? Harya ni wowe ndi? Nitwa Dina, ariko nari nagiye kwita ku mwana uri muri couveuse kuko amasaha yo kujyayo yari yageze. Ariko rero ndaje noneho mwagaruka, ndumva n'umutwe umereye nabi pe. Ariko ye, uzajya wirirwa uzerera ibitaro byose wabyirukanse, ngo ngewe dariya ndirirwa nkwiruka inyuma, eh? Harya buriya kujya kwita ku mwana nabyo ni ukuzerera? Ibyo ntabwo bindeba, ntabwo mba naje gukina namwe rwose. Ibyo mujye mubimenya, ntimukanteshe umutwe. Uko wigendeye se? Ndigendeye nyine. Aha nagira nte? Biteze? Ni byiza. Chérie. Karame. Ko wababaye, ni amahoro? Byagenze bite? Chérie. Hey. Nabera ndababaye cyane. Oya, mbwira chérie, byagenze bite? Bébé ni muzima? Ntacyo yabaye? Oya, ntacyo. Hey. Ni muzima rwose, humura, ejo dushobora no gutaha. None se ko washavuye, mugore mwiza, byagenze bite kuko kutambwira? Yewe. Hey. Wa muganga Dari yambwiye nabi. Uyu duhuriye hano asohoka? Avuga nabi gusa. Ngo yakuzizaga iki se kandi? Barantokoza. Eh? Ariko uriya mukobwa niba ari n'umugore yikanze iki? Eh? Njye ntabwo mbyumva. Ntuzi yuko buri masaha 3 ngomba kujya guha umwana amashereka? Ibyo ndabizi cyane. Rero ngo yaje kumvura arambura. Nuko? Duhura mvuyeyo n'izi bibero ubona, sinabona uko nabikubwira. Ngo guhora iki se kandi uriya mushenzi? Eh? Ariko yabona wisakuza, ndwaye umutwe. Oya, ntabwo njye mba mbyumva. Kandi ihangane, ntugatuke umuntu ufite ubuzima bwawe mu biganza. Afite ubuzima bwanjye mu biganza se n'Imana? Dore ibyo byose yigira ni wowe wanze kumwirukanisha rwose, narabikubwiye. Ntabwo kumwirukanisha no kumutuka ariwo muti chérie. None ubwo we yagutukiye iki? Nyine ngo ntabwo azajya yirirwa nyiruka inyuma ngo amutesha umutwe n'ibindi. Aratinyuka akavuga amagambo nk'ayo koko? Ariko ese ubundi buriya azi uwo yabwiraga? Aramuzi? Rero ntakamumenye, sinshaka kwamenya chérie. Ndakumva. Uzi ikintu nifuza? Ntabwo nkizi, ikimbwira. Ndifuza kuzaza gukorera hano Dari ya gihari. Donc niyo mpamvu utifuza ko namwirukanisha? Yego. Ariko nawe rero usinzi ibyawe, eh? Buriya n'uwashaka kumwirukanisha namurambararaho nkamusabira imbabazi. Maze rero nawe ibyawe ntabwo nabyishinga, uranyobeye pe, sinzi, eh? Ariko shenge, umutwe uranyishe. Yo, ayiwe, ihangane disi. Kandi nari ngiye kukwarurira ibiryo ngo nkugaburire, nturi bubashe se? Yewe, banza umpe amazi. Amazi? Ubundi genda umbwirire dogiteri aze hano, ubu niwe nshaka, sinkeneye abaza gukina ku buzima bwanjye. Harya ubwo ninjyewe sindi buhite muregera Dariya? Chérie, ndakwinginze, Dariya. Waretse nkamurega koko, eh? Namubabariye, nawe mubabariye. None se ngaho mbwira nawe, ubwo ndabwira dogiteri ngo iki kandi Dariya ari we ugomba kukuvura, eh? Ntugire impungenge rega. Umva nkubwire chérie, soma iryo tangazo rimanitse. Iri wa mugani sinajyaga nita ku byanditseho. Reka ndebe rwose. Aha, umurwayi afite uburenganzira bwo kuvurwa, umurwayi afite uburenganzira bwo kwanga umuti bamuhaye bitewe n'impamvu runaka. Aha, reka ndebe n'ahangaha. Umurwayi afite uburenganzira bwo kwanga kuvurwa n'umuganga. Rekeraho, ntusobanukiwe se? Ndabyemeye kabisa. Ngaho rero genda umbwirire dogiteri ko ariwe nshaka. Mukecuru. Ndakumva muga. Mbese nta mahoro muga, kutajya guhindura isura gutyo? Hari igihe akazi kaba kagoranye, mukecuru, ntabwo buri munsi byahora ari bimwe. Birumvikana, mwana wanjye. None se ubundi Zuzu yari yaje muri ibi bitaro, nta handi mwamuvurije? Umva, yararwaye, mbese yumvise bikomeye ahita aza kwivuriza hano. Ngo yaraje arahirirwa, yabuze umuvura, mbese nka bya bindi twese dusanzwe tuzi bya hano. Nuko arara atavuwe ngo arataha. Mbese kuvuga nk'utabizi, ntabwo mubana mu rugo? Oya, aba hafi y'aho akora, ntabwo tubana, niho yarwariye nyine. Nuko ataha atavuwe kandi arembye, bibaho se? Umva di, bitabaho se uretse kwirengagiza. Mu bitaro ho ntabwo yirirwa atavuye bukarinda abwira. None se yaje mu bitaro bigenze bite kandi yari yasubiye mu rugo? Yarahamagaye mu ijoro ati: "Narembye." Ese ko utagiye kwa muganga? Ati: "Nagiyeyo ntahiraho." Nibwo nizinduye njya kumureba, nsanga yanoze. Nagombye kumutegera imodoka imugeza hano, no kutabyibuka niwe watwakiriye hamwe n'undi mugabo mukorana. Nibyo, ndabyibutse koko. Mbese wa mukobwa mukorana azongera ajya aza kumuvura? Kubera icyo ubimbajije, mukecuru? Ni ukubera ko ntifuza ko yongera kunkorera ku mwana. Iyo utahaba ntiyari kuba apfuye kubera ubugome bwe. Uriya mukecuru, witekereza ibyo ngibyo. Hano hari abaganga benshi, uriya ataje kumuvura haza n'abandi. Icyo cyo si ikibazo rwose. Yewe, ni uko ntawihitiramo wenda, ariko nakwifuje ko ari wowe uzajya uhora umuvura wenyine. Mukecuru, wikwigora rwose, ubuzima butangwa n'Imana. Naho ngewe buriya rero nuko mutabizi, mba mfite ahanjye ngomba kuba ndi, ni uko biba bibaye ngombwa ko nza gutanga ubufasha n'ahandi bikenewe. Muga, ni ukuri Imana izaguha umugisha. Dore umwana wanjye yari apfuye azize kutitabwaho pe. Iyo utahagoboka rwose wumva naratashye nikoreye amaboko. Yewe, ibi bitaro ni bigari kandi n'abaganga barimo ni benshi. Turafatanya tugakora uko dushoboye, Imana yo igakora ugushaka kwayo. Ni benshi ariko bakora nabi, ntacyo bamaze rwose, nkubwize ukuri. We, ntabwo wavuga gutyo nanone, mukecuru. Nabivuga nkanabisubiramo pe. Ubu se uragira ngo amaso yacu ntabona? Utatse wese si we aza yirukira kandi ukamufasha? None se abo bose uvuga ntibaba bahari? Ubwo wenda ni amahitamo yanyu, ariko kandi ntibuje ko n'abandi muramutse mubaganye babafasha da, ko nanjye nta bitangaza nkora. Nk'uyu mwana wa ijisho rikureba neza n'iri kureba nabi umuntu aba aribona. Tuguhitamo kuko tubona ari wowe udufitiye impuhwe. Gusa jya wihanganira imvune tugutera. Nta kundi, ni akazi, mukecuru. Nzajya ngakora nicyo kiba cyanzinduye. Ubundi Imana yo ikora ugushaka kwayo, ko ariyo iduha ubuzima se, n'iyo igihe kigeze kandi irabwisubiza. Ariko mwana wa Ndakumva. Zuzameze ate ko numva binduruma? Wakomeje gukoresha amagambo ngo Imana igakora ugushaka kwayo, ariko kandi ntunameze neza muga. Si uku nguku twajyaga tuganira, kandi nakubajije uko ameze unjyana mu bindi. Erega mukecuru, twagerageje uko dushoboye. Nuko rwose. Gusa nk'uko nabikubwiraga mu kanya, Imana yamwishubije. Hoya we, hoya muganga we, hoya wimbwira gutyo we. Ayo we, wimbwira ko umwana wanjye yapfuye, muganga we. Umwana wanjye ni mwebwe azize. Mwihangane mukecuru, ntabwo tutagize rwose, ntabwo Ayo we, tutagize. Ngewe ndajya kubarega, umwana wanjye mwaramurangaranye bihagije. Mukecuru, ihangane rwose, ihangane, ntako ntagize, ntako ntagize rwose. We, mwana wanjye koko. Ihangane. Ubu koko aragiye. Ayo we, ayo we. Reka twese turi abagenzi. Ariko ndakurenganya, Zuzu wanjye azize rya shyano mukorana ryamuvuraga ritabishaka. Ihangane Ariko rwose. ajye Ihangane ntabwo rwose. nzabyihanganira. Komera, komera, Ntabwo komera. nzihanganira ibibera muri ibi bitaro rwose, bigomba gusobanuka. Mwiriwe abahano. Mwiriwe neza, dogiteri. Mwiriwe dogita. Ko mbona wababaye se mubyeyi, ni amahoro? Urebye ni amahoro, gusa ndarwaye pe. Urumva umerewe ute? Reka ndebe ku ifishi yawe. Dore yari yashyize dore ngiyi, akira nyiguhe. Umutwe umereye nabi rwose. Ndebere rwose muga. None se nta miti wakwandikiye? Bande ko mu byambabaje nabyo birimo. No, byo byagenze gute? Twahuriye naryo hano. Eh? Nta Kandi muganga narakubwiye. wangezeho ngo ayinyandikire. Pas possible. Eh? Ni ukuvuga ko bigejeje aya masaha nta muganga urinjira muri iki cyumba cyawe? Ndashaka iki se? Erega ngo baje barambura, nari nagiye kureba bebe wanjye, murabizi ko ari muri couveuse. Ah, mbese ese bebe ameze ati? Bebe ameze neza rwose, kugeza ubu nabonye nta kibazo afite. Ah, c'est bien. Ni ukwitaho rero, nawe ukamwitaho kugira ngo muzitahire bidatinze. Uko bimeze. Hanyuma rero ngiye kukwandikira imiti, noneho muyigura utangire kuyifata. Uwo mutwe ugomba gukira rwose. Mbese ujya wibuka kunywa amazi cyangwa winywera agakoma gusa? Dogiteri, rwose nawe ubanza ugira urwenya. Reka nawe ibyo Winywera agakoma gusa. ndabimwibutsa. Aho fete hari abadamu bajya bansetsa cyane cyane ababyaye bwa mbere nkawe. Ngo baba bazi ko umubyeyi wabyaye agomba kunywa agakoma gusa. Babandi bavuga ngo banywe Primus se. Ntumva se, ahubwo amazi ngo yatuma umwana arwara grippe. Ariko nanjye ni ukuntu nabitekerezaga pe. Oya rwose, ntaho bihuriye. Ugomba kunywa icyo gikoma, byo ni ngombwa rwose, ariko kandi umubiri wawe nawo uba ukeneye amazi. Erega amazi ni ubuzima. Ndayanywa da, ahubwo nywa menshi, ubanza umwana wanjye azarwara grippe, umugani wa ba bandi. None se dogiteri? Ndakumva. Ubwo iyo miti najya kuyishaka rero? Rwose wajyayo, nta kibazo. Ariko se ntaragenda, mbese chérie? Karame. Kutamubwiye ikibazo cyawe ngo ukirangize? Ikibazo? Rwose wibyihererana. Ah, ni ikihe kibazo? Mbwira, ntacyo bitwaye rwose. Ako ndumva bitari Niyo ngombwa. Kubera iki se? None se ko dogiteri yabikemuye, ubwo hari ikindi? Umva kandi. Ah, madamu. Ndakumva dogiteri. Ni ibiki udashaka kumbwira? Kandi nyamara ushobora guhisha ibyo bintu bikazakugiraho ingaruka. Si ibyo nahoze mubwira? Nta murwayi uherutse gupfa azize kutitabwaho. Yewe. Ntiwari uri hano, ntacyo bitwaye. ntubizi? Rwose ngewe ikibazo cyakemutse, ariko iby'uwo murwayi birababaje cyane. Umva, niba wanze kubivuga rero, njye ngiye kubyivugira. None se ntibyerekeye uburwayi bwa madamu cyangwa ni byo? Oya. Noneho reka ngende ubwo ngubwo. Ibyiza ni uko mwabanza mukicara hamwe mukabiganiraho, mukabanza mukabyumvikanaho, mwamara kwemanga icyo gukora kuri icyo kibazo akaba ari cyo mukora. Umva rata dogite, utaragenda rwose, Yego, mbwira. nubwo bwose ashaka kubiguhisha, hari umuganga wanze kumuvura anamubwira nabi cyane, niyo mpamvu rwose usanze yababaye. No byumvikana. Ni muganga nde? Kandi rwose bimaze kuba akamenyero kuva twagera hano rwose, sinzi serivisi ya hano uko imeze, zose ziba ari mbi. Nimwihangane rwose, burya ngo abumwe agatukisha bose. Nizeye ko twese mutadushyira mu gatebo kamwe. Ariko reka njye hari ibintu ntumva: ni gute umuntu atanga serivisi mbi bigeze hariya mukamugumisha mu kazi ntimumwirukane? Nimwihangane rwose, bizakosoka. Oya, nari si Mbese ubundi umugore nawe mushobora niwe kumpa ubiteye. amazina y'uwo muganga wanze kuza kubafasha? Dogiteri, ntikwigora. Ntunyumvira? Ikibazo nari mfite Urongeye. mwagikemuye, ahasigaye ubwo ibindi muzabyimenyera. Gusa kuba rimwe nifuje ko muza kumfasha ni uko numvaga ntizeye uburyo yamvuramo tumaze gutongana. Ariko se ni Nawe rwose. Mwamfashije mukambwira uwo ari we akabiryoza. Ariko waretse nkabivuga. Oya. Ni ukuri mwigira ubwoba, rega nimumbwire rwose turi uko twabikosora. Umva wa gakobwa we, dore ko kigize bamenye, wishyize imbere nk'akaguru karwaye igisebe, rega nta n'isoni. Ariko se noneho nakugize ntema? Wangize ute? Kodari rwose ko ndamukiye, ninde wakunteje? Ntawe wakunteje, reka ngo ukuruguture washyanogo icyo wigeze. Ntukajye unyivangira mu kazi, ndakwiyamye. Ugira akazi ubyumve ubimenye. kawe, nanjye nkagira akanjye, ibyo byo bije bite? Wakabimenye se nyine? Mana. Wakabimenye ko ugira akazi kawe nanjye nkagira akanjye, uza kunyivangira mu kazi mu buhe buryo? Na n'ubu rwose ntabwo ndasobanukirwe n'ibyo urimo kuvuga. Uravuga ibiki? Arewe, reka kwiraza i Nyanza se nyine, barakuzi ibitaro byose rego bizengurutse, ukubita hirya ukubita hino ngo uratanga keya. Yewe, buriya se kaba kagira ngo Ibitaro byose mba nabizenguruka? Urabizenguruka. Ubwo ushatse kuvuga iki? Reka ndabona wabyiyemeje, tobora umbwire rwose, wica ku ruhande. Ndabivuga nyine. Ngaho bivuge. Ndabivuga. Ubundi se wangira ute? Wangira utera kwishyira imbere ukiha kuvura abarwayi bose, n'abo nagombaga kuvura bose ngasanga wabazengurutsemo? None se umurwayi azajya aza kunsaba ubufasha mbumwime, eh? Mbese ubundi byakumariye iki gusanga umurwayi yashizemo umwuka kubera kutamugeraho igihe, kandi biri mu nshingano zawe? Cyangwa urashaka ko mvuga n'akari murore? Ubwo se uba ushaka kugaragaza icyo wakagomewe? Ngo mana we, ntukade, si ndi umugome nkawe. Uratinyuka kuko ukanavuga dare. Ceceka aho ngaho se nyine, barakuzi. Utaba umugome se? Ubwo ubona udashaka kunyirukanisha? Aha, nkwirukanisha se ngo mpembwa yanjye n'ayawe? Aho rwose shyira umutima hamwe, tuza pe. Utayahembwa si ubwo wirirwa wikupita hirya hino, wikananshura hose, wantangatanze, ari uko nta nyungu bifitemo? Niko dari, uzi ko burya nta n'ubwenge ugira. Ariko ugatinyuka ukantuka muho, ugatinyuka ukantuka ngo nta bwenge ngira. Ntabwo rwose, mbisubiyemo. Ubisubiyemo ngo nta bwenge ngira koko? Mbisubiyemo. Ariko ubwo uzi ko nagukorera raporo bakakwirukana? Ngo raporo? Raporo nyine. Ubu se wowe iyo nagukora bibaye ngombwa wayikizwa n'iki muko? Nkorera iyihe? Ngo uranyobora. Ariko se muvandi, ko ibitaro ari binini bikagira abarwayi benshi n'abaganga benshi, uhera he uvuga ko mbizenguruka? Utabizenguruka? Ubu se njyewe nishimiye kuvunika nkora ahanjye n'ahawe? Ahubwo w'inkurugutura ntazajya gusaba kurenganurwa, nta soni? Kurenganurwa? None abarwayi n'abarwaza bose ntibirirwa bagusingiza ngo niwe muganga? Ariko se tutanagiye kure, ntiwaranze gufasha abantu kandi ubikora nkana, bakaza kunyambaza nkabafasha? Ibyo nibyo byabaye ikibazo bigeze aho? Zibaho se nyine, bakubonye naranze kubafasha. Nakubwiye ngo ntukanyivangire mu kazi, ntukanyivangire mu kazi, mbisubiremo. Ariko dari, ubwo uribuka wa mubyeyi wakinye ku mubyimba arikunda umwana yenda kumuvamo, ukanga kumwikoza ngo ntubishinzwe? Ubwo urabyibuka? Ndabishinzwe. Ntabwo Se yari agiye nyine. gupfana n'umwana yari atwite? Aramaze, uri umuvugizi wese. Ariko Mana! None ko atapfuye yabujijwe n'iki? Nijye se rero mubujije kuza kare? Ntiyabonaga ko ari kubise? Uko yaza kose agomba kwakirirwa igihe ahagereye kandi agahabwa ubufasha bw'ibanze, kuko ari uburenganzira bwe. Ubwo rero Ni uburenganzira bwe wabonye rwose. Wishyanutse ujya kumwanura aho yari ari kugira ngo bagushime. Ariko uzi ko burya ibintu byose bikora ku bushake, dari? Ndakwisabye. Najyaga nibaza impamvu abarwayi bose bakwishyizemo bikanyobera. Atanyishyiramo se si byo wirirwa ubatamikamo? Si byo wirirwa Oh, ubatamikara? Uba wigize nyirandabizi kugira ngo bagushime. Rero yewe, bazaguhe ibitaro biyobore muko, kuko ndabona ubikwiye nako uba ubyigira. Urirata se wundi wowe? Zuzu ntabwo yakuguye mu maboko, uzongere kuvuga. Ariko wagiye ugira ubumuntu koko? Yarenze Ndabugira. ku ngoma amaboko atari ukubera ubugome n'ubwiyemezi bwawe koko? Ndakwiyamye. Ntibagiwe n'agasuzuguro. Ndakwiyamye. Isoni, ujye kureba umurwayi wibone ko akeneye guterwa amaraso, hanyuma wigendere wiceceke koko? None urantangira nk'uko ushaka kuntesha umutwe. Nk'ubu ngubu se ko ari amasaha y'akazi, uko ubu ntangiriye unzanaho amatiku, umurwayi wagukeneye yakubonye? Ubu se wowe ukarimo? Ugatinyuka ukavuga. Nk'abama se wankundiye, umva mva imbere, ikomeza kuntesha umwanya de. Utasunika? Niba ushaka ko ngufasha kwica akazi no gukina ku buzima bw'abantu, ntabwo ndi kumwe nawe. Si ibyo se nahoze mvuga? Iki se? Kaba kakishyize imbere wagira ngo. Ariko shaba, amagambo yose umbwiye n'ukuntu nagukingiye ikibaba umunsi wa mubyeyi Dina yari agiye gupfa abyara kubera kwanga kumwitaho Iyo nkana. ubireka se. Gusa tuzi wazaguhagama, keretse nugira amahirwe wa mukecuru ntajye kurega. Ntuntuke wanshinze, ntuntuke. Ubwo se Twumvikane. urashaka no kunkubita? Nta nakumena rero urebye Ariko wa nabi. mukobwa, ubanza uri n'ikihebe si gusa. Ikihebe ni wowe. Ego Mana. Ariko uwakubona wivugisha neza yagira ngo uri umuntu. Ntabwo nawe ubi nkawe dari. Zeba. Wagize amahirwe Dina arinda ataha atagukozeho, gahera ko utaba warirukanwe. None uri hakuza kuntondagira, nta soni? Ubu se abarwayi bose bakwanga mba navuganye nabo? Eh? Rero kanesha se niwe wampaye akazi cyangwa uranyitiranya sha? Baranyanga se ubundi bazankoraho iki? Nako muzankoraho iki nawe ngo ushyiremo? Mva imbere se nyine nigire mu kazi. Imbere nawe Ibyo ntuzi. baguhaye akazi njyewe ntibindeba. Ye ye, sha, ejo ntabwo warebye agafilime? Ngo agafilime? Oh, agafilime nyine. Agafilime bwoko ki? Nyine urumva, ejo Dariya yari agiye gufatana mu mashingu na Muhoza. Yo, ubwo se bapfaga iki ko Dariya adashobotse? Shaho se ni Dariya yaba ari umutangiye. Ya. Ubwo uzi ko yamutangiriye hariya agiye kuvura abarwayi, akamutuka ngo amwivangira mu kazi n'ibindi byinshi. Intashima gusa. Ubwo se Rene yavuga ngo amwivangira mu kazi, azi neza ko atagiye aziba icyuho bahita banamwirukana? Ngo abimenye se sha, uzi ukuntu huriya Muhoza amufatiye runini? Kandi sha, nta nubwo ajya amurega n'ukuntu amuvunisha. Ese tutagiye kure, reba ejo bundi ukuntu yarangaranye wa mukobwa wari uri muri kane, bikamuviramo no gupfa. Wa mukobwa sha, ariko nari nzi ko Dariya bimutera ubwoba agahinduka, none aracyari wa wundi pe. Sha, nanjye narumiwe. Kandi buriya Muhoza ni imfura iyi y'u Rwanda, ntabwo yagira umutima wo kumurega. Ariko uzi ko buriya Muhoza aramutse avuye hano, ibitaro bishobora guhita bifunga? Aha wenda ntibyafunga, ariko ibintu byarushaho kuba bibi. Ukuntu yitanga abandi bibereye mu nzenya se, hagira n'umurwaza uza kugira icyo ababaza bakamwuka inabi. Nabo rero barabimenye, bahita bigira kureba Muhoza. Sha, uriya mukobwa yaragowe. Ni uko hano nyine batajya batanga ibihembo by'umukozi mwiza, ariko Muhoza yakegukana pe. Hari n'ubwo atari nawe bagiha rero. N'ukuntu avunika. Winsetse. Buriya ntibyagutangaza umuyobozi atanazi ko Muhoza ari gukora akazi ka hano hafi ya kose. Ubwo se ahubwo hari umuntu utabizira? Abaye abizi, yaba azi ko hano haba serivisi mbi, bityo agakosora. Wa mugani se, ubu ko kwibera kuri ibi bitaro boss ntabyo azi? Ahantu abarwayi n'abarwaza ndetse n'abandi baza bahagana bakagenda bicaraguraho. Ashobora no kuba abizi ariko ntabyiteho. Ariko nyine nawe urabyumva, ntacyo yaba amaze pe. Ariko se bitari kure, urumva, reba igihe twahagarariye hano kandi ngo turimo gukoropa. Bariya baganga ntibatubwiye ngo tube turetse tutabatera amazi? Ntibahagaze mu nzira se biganirira? Uko nyine nk'ibi byose twahoze tuvuga, barimo kwica akazi bataretse n'akacu. Ubu soza agasanga hano hasa gutya, ntiyagenda avuga ngo abashinzwe amasuku ntacyo bakora? Nyine niyo mpamvu umuntu umwe yica ibintu bikagira ingaruka kuri benshi, so bibona se? Ariko rero ibi bitaro bikabije gukora nabi pe. Reba Dariya ye, ngo niwe ushinzwe abaforomo, kandi dore nibo bahagaritse amasaha angana kuriya baterera urwenya. Ntubona se ko Muhoza adahari? Buriya yakoze ake n'aka bagenzi be. Kandi sha, ntajya yicara pe. Sha, naba umugabo wo kubihamya. Abarwaza baba bamubujije amahoro ngo naze abarebere abarwayi, kandi ubwo nawe ntabwo abahakanira. Ariko biriya bigira bizashira tu. Bizamarwa n'iki se? None se hari agahoro gahanze? Ariko natwe twigendere, ubona aho twahagarariye, twigendere. Uransetse. Buriya rero ntuzi ko bavuga ngo imbwa yiganye inka kunya mu rugo irabizira? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nyine urimo urambwira ngo tubishinge twigendere, hanyuma nibatirimuka hano umuyobozi ahagere, bahite bavuga ngo twanze gukoropa. Kandi koko mbona Dare yabivuga. Uzi ukuntu ari umugome? Ariko ngewe abaganga ba hano sinzi icyo bakozemo. Hariho se, reka nkubaze, ubundi wari wivuriza hano ngo bagutuke nk'abatakuzi? Ngewe Gahunde nivuriza hano habaye iki? Ibyo bakorera abandi se simba mbibona? Sha, nigeze kurangiza akazi hano narembye, nta n'abarwayi bahari pe. Nuko mbwira uriya uhagaze iruhande rwa Dari, uriya ntumubona? Ndamureba. Ntiwamvuye ko merewe nabi, kandi niwe wari wasuzumye. Arangije, uzi ukuntu yambwiye? Yakubwiye ngo iki? Ngo amasaha ye yarangisha, ngo ubwo ntegereze abari mu musimbure. Kandi sha, isaha yabo yari itaragera. Ubwo wasanga ariko utari wujuje ibisabwa nawe. Oya, nari nanyuze mu nzira bicamo nk'abandi bose. Abaganga ba hano se bagize ngo ni abantu? Bageze se ngo bakorohereza ngo murakorana? Ubwo se yanze kugusuzuma koko cyangwa uramubeshyera? Atanga namaze nk'isaha yose ntegereje ko uza ku izamu nsuzuma da. Undi se atari Muhoza? Yewe sha, narumiwe pe. Gusa bihorere, bihorere, bigire nabi, ni igihe gito. Ngo ni igihe gito se bikagenda gute? Ibitaro se bizafungara? Oya, ntabwo bizafunga da. Nese urabatega iminsi ushingiye ku ki? Ariko uzi ko nta makuru ufite wowe, eh? Mbwira se sha, wa mugani simba nzi iyo biva n'iyo bigana. Nyamara hari amakuru acicikana rwose ngo bagiye kuzana umuyobozi w'ibitaro mushya. Mu wiki? Nibyo da, ariko nizere ko uzaza azahita yirukana abaganga ba hano bose ahereye kuri Dariya. Ehehe, iyo ni inkuru igurishwa. Ariko disi nabonye umukecuru yaranyishimiye we. Ceceka sha, uzi ukuntu yagukunze. Yo. Burya rwose hariho abakecuru beza pe, mama wawe ni uwa mbere. Nibyo se? Cyane. Urumva rero ko uzaza wisanga nta kibazo uzagira mu muryango wawe. Uko nabibonye ntacyo pe. Rwose. Ariko wakwereka ukuntu hari igihe ku bitaro twakira abakecuru b'abanyamahane wenyine, babashize ibisoni mu buzima. Mbese burya kuko abantu baratandukanye pe. Ubwo se hari uwatinyuka kukubwira nabi, chérie? Kumva di, byihorere. Mana yanjye! Umva, bambwira nabi hafi no kunkubita ahubwo. Reka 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 reka. Ubwo se kuba wivugira neza koko baba bakuziza iki? Abantu nabo rwose hari ubwo bakabya. Ushobora kuba wenda ari wowe ubona ko nitonda, abandi baba batabibona da. Ihorere ni akazi kabo. Ikizima ni uko ngewe nkwikundira. Ahubwo rimwe nzaza kureba ukuntu uvura abarwayi n'impuhwe nyinshi. Sibyo? Sha uzaze ni ukuri. Karibu rwose. Urakoze cyane rwose. Ariko nujya kuza uzabanze unteguze sheri. Soko se wa mugani. Zanteguze rwose. Ntabwo naza ngutunguye. Ahubwo nyibwirire. Iki? Mukecuru atikiharya. Yewe mukecuru rwose yarishimye cyane. Nibyo. Pe. Yarantunganije ubwo kare kose narebaga hehe. Nibyo. Ariko abakecuru rwose ni abantu beza pe. Uzamubwira uti kera kose twari tutaramenyana. Ntabwo aba yumva ukuntu umuntu nkanjye aba yarabuze umukobwa bakundana. Ariko turanamurenganya rero. Ntabwo byumvikana rwose. Kandi nawe uramushyigikiye cyane rwose. Ivugire sha, ntabwo uzi ukuntu kugufatisha byangoye. Buriya se narakugoye koko? Utangora have sigaho. Urambeshyera ni ukuri. Ahubwo niko tuzajya gusura mushiki wanjye ryari ko yabyaye. Wow, yarabyaye mbese cyane. Impundu nyinshi rwose, yaranatashye ari mu rugo. Mbega byiza. Yewe niyo nkushenge rwose. Ubwo rero nyine uzashaka akanya hanyuma umbwire ndebe niba nzaba ntakoze tunyarukireyo. Yewe nta kibazo mfite sheri, wowe uzabanza urebe igihe uzabonekera hanyuma umbwire tugende rwose. Umunsi wose uzampa ngewe nzaboneka maze tugende. Ndabipanga neza muri iyi minsi ndetse bitarenze muri iki cyumweru, hanyuma nkubwire tujyeyo. Uzi ukuntu namubwiye ko nzaza kumwereka fiyanse akishima. Nibyo. Yakubikiye mu bicu. Sinakubwiye ko ari umuganga nkawe. Yo, ese burya nawe ni umuganga? Nanjye nishimiye kumumenya shenge. Urumva rero ko ubonekeye igihe. Ni impamo pe. Desi iyo turi kumwe mba numva utagenda. Nibyo se. Ni ukuri kw'Imana. Reka gushyenga. Ntabwo ari ugushyenga pe. Naho iyo gahunda yo gushaka umwanya muri iki cyumweru rero, iyo rwose uyinyarutse pe. Humura. Kuboneka kwacu se kubizi biba bitoroshye. Ndabizi. Nzashyiramo akabaraga rwose. Cyane. Ahubwo se sheri, ndakumva. Buriya mushiki wawe ni nk'icyo akunda ngo nzakimugurire nyumuye nk'akado. Ubu se nazahinguka mu rugo rw'umubyeyi gutyo gusa nta kintu njyanye koko? Harya ubwo iby'abagore n'abana ngewe nabimenya ntishiri. Mugani ndakurenganya we. Nari mbitabye dogita. Muhoza rero nguhamagaye ngira ngo unsobanurire neza ibyo uriya murwayi wakubwiye mu maboko uko byagenze. Erega rwose muganga naho yatinze gupfa pe. Uravuga gutyo ubishingira kuki? Ni gute mubona umurwayi arembye ntimutange raporo? Ariko rero murandenganya rwose dogita. Njyewe kiriya gihanda yararwariyemo ntabwo nigeze mpakorera kuva muri iriya minsi. None se byagenze bite kugira ngo umuvure? Mwahuriye? Murabona nari maze iminsi mu kiruhuko. Umunsi natangiye gukorerayo rero nibwo umurwaza we yaje kundeba afite impapuro bagiye bavuriraho umurwayi we. Aranyereka arambwira ngo hashize iminsi 2 ntawe umugeraho ngo nimurebere. Ntabwo uransubiza icyo nakubajije ariko. Nibyo natangiye kubasobanurira ariko dogite. Ubwo narebye ku mpapuro mbona muganga Dariya niwe wagiye amuvura. Dariya kandi avuga ko ari wakurikiranaga umurwayi. Arambeshyera dogite, arambeshyera rwose. Arashaka kwikura mu makosa akayanshyiraho. None ubwo ndamenya uvuga ukuri ari nde? Erega ntararangiza kubisobanura neza. Nkimara gusoma iyo fishe nahise mbona Dariya yaranditseho ko umurwayi nta maraso afite, ko ngo yagombaga guterwa andi. None se yarayatewe? Nanjye narabyibajije mpita mbaza uwo murwaza niba umurwayi yarayatewe amaraso, arampakanira. Nibwo nahise mpamagara Dariya mubaza niba azi ikibazo cy'uwo murwayi, aho kugira ngo asubize turebe icyo twakora yahise nyiyama ngo sinkamubaza ubusa singe mukoreshaho. Ariko muho ubu ibyo byose umbwiye urumva wari wasubiza icyo nakubajije? Ne Numvise atabyitayeho, mpita n'uwo murwaza ajya kunyereka umurwayi, nsanga ameze nabi cyane rwose. Duhita tumujyana mu nzu y'indembe byihuse, tumutera amaraso, ariko ntibyatinze yahise ashiramo umwuka. Ariko uzi ukuntu hanze aha ngaha igikuba cyacitse, eh? Uzi abarwayi n'abarwaza uburakari bafite, eh? Uzi amagambo barimo kuvuga? Ibindi rwose mwabibaza Dariya, kuko niwe wakunze kumukurikirana kuva yaza. None se ko arimo kubihakana? Ntabwo nzi impamvu. Nyamara ibi bintu murimo gukinisha ntimubizi. Ariko rwose ngewe nakoze uko nshoboye, ni uko nasanze umurwayi yararengeranye. Ubu nataye umutwe, eh? Mwese uwabirukana mukagenda mukava aha ngaha. Ariko rero buriya mwajya kugenzura neza mukareba mu bubiko, harimo uburyo abaganga bagiye basimburana mu gukora mu bice bitandukanye by'ibitaro, murasanga ndengana rwose. Ntaho nahuriye na nyakwigendera keretse mu minota ye ya nyuma. Ngiye kubikurikirana, ariko ikizavamo sha, mukitege. None se chéri, urakomeza ukomange ntawe ukwikiriza? Sinzi rwose pe. Ubundi wamuhamagaye kuri telefone niba ahari. Kuba hari ibyo ariyo rwose, ahubwo buriya wasanga batarimo kumva. Data, buriya wasanga umukozi yacuranze imiziki myinshi, dore ko badatana n'urusaku. Nawe urabizi, ariko ntacyo, reka nongere mukomangire numve. Naza dukingurire vuba rwose tumuganirize, tuze kubona igihe tuza gutahira ujye kuyizamusha, sibyo? Burya ntiwambwiye ko uyu munsi urirara? Umva ye, ryasibwa n'iki se? Ahubwo ubwo n'ejo nzabyukira mu nama, ngo sinzi ibyo bazaba batubwira ra. Ubwo urumva rero ko nzatinda gutaha. Numvise umuntu uza baza baje gukingura pe. Mbega Dina, Dina, uzi ko habuze gato bari gusanga turukuyeho neza. Ese ni wowe David? Ni twebwe. Ni ukuri munyihanganiye, nari mpuze nonse umwana, kandi umukozi nari namutumye ndabona yatinze no kugaruka. David. Karame. Uyu ni chéri wawe se? Yego sha, yitwa Dariya, kandi nawe ni umuganga nkawe. None se chéri, uyu ni we mushiki wawe wambwiraga? Bisa n'ibigutunguye se ahubwo. Bigenze bite ko umuntu usa n'utenguha? Umva, ni karibu ntabaheza hanze. Chéri, njyewe ndumva ntazi pe. Ubaye ikize? Uretse gato ndaje. None se ugiye hehe? Umva chéri, bigenze bite? Garuka ariko. Umva David, ngwino tuvuganeho gato. Aha, reka nzi. Niko Dina. Karame. Ibi ni ibiki biteye chéri wanjye koko ko tuje ari muzima? David, njyewe namenye impamvu chéri wawe wambonye agahunga pe. Ni ubwoba agize. Ubwoba? Ubwoba bw'iki se wagutinyamo iki? Nyine uyu niwe wandangaranye kwa muganga bituma mbyara nabi, ndetse ni nawe nakubwiraga twatonganye. Ngo Dina, uravugisha ukuri? Yewe data we, Dariya chéri wanjye niwe wakoze biriya? Niko Dina, kuki utambwiye mbere hose kuko wagufashe nabi ko ari chéri wanjye? Urandenganya, sinarinzi ko ariwe mukundana. Ikindi uribuka ko nahoraga ngusaba amafoto yo ukambwira ko nzamwibonera muzanye hano. Uzi n'ibindi Dina, umva reka nzi. Chéri Dariya, chéri. Karame. Niko bite byawe? Ni byiza chéri, ariko dutahe mushiki wawe namubonye. Hanyuma se dutahe icyatuzanye turagikoze? Kuki? Ntiwari uje kumunyereka se? Arambonye nanjye namubonye, dutahe rero. Ariko Dariya, kuki utambwiye ko ariwe warangaranye mushiki wanjye bikamuviramo kubyara nawe umwana akavuka ananiwe? Hanyuma sinari kubikubwira ngo bikumarire iki? Nkamenya ubugome bwawe. Aya yari amabanga y'akazi kandi ntiwize ubuganga. Mu byo wize rero wizemo ubugome mu kazi. Chéri, wimbaza byinshi, mbwira niba uza tugataha cyangwa uguma aho ngaho, kandi njye ndigendeye. Ese urakomeje ko uragiye cyangwa urimo kunkinisha? Nagiye nyine. Chéri, umva nkubwire se, umva yewe. Ese ko wihuta, isaha yageze dare. Isaha ya pause se? Oya da, isaha yo kujya mu nama. Harya ubu yatangiye? Si isaha ntayo wibukaga? Komana nyine, nari kukubaza ibindi yewe. Hari amakuru numvise ariko nta gihamya nyafitiye. Amakuru yerekeye iki? Wenda nayo kuncisha umutwe, ndabizi nta makuru mazima yakuzinduruje kuyambwira. Ubwo uratangiye wa mukobwa we, wari umaze kabiri. Sinabivuze, nta cyiza cyakuzinduruje kumbwira. Rega umva se nyine nkubaze. Urambaza iki? Mbaza ahubwo w'inkerereza, dore amasaha y'inama yageze. Nyine nari nje kukubaza niba ibyo ndimo kumva ngo bagiye kuduha umuyobozi mushya wawe ubizi, ngo ni iby'inama igamije. Hanyuma se wowe ntabwo bakugezeho bakubwira ko uyu munsi aribwo bari butwereke umuyobozi w'ibitaro mushya? Iki? Reka da, inama yo nari nyizi, ariko iby'umuyobozi mushya byo wapi pe. Ni gute se utabizi kandi ari wowe uduhagarariye? Yewe, ubwo nanjye biranyobeye pe. Cyangwa ni rwo rwandiko ejo Elize yanzaniye ngiye muri pause, nkamubwira ngo nareba aho abishyira nzaba mbireba. Aha narakubwiye kudaha ibintu agaciro kwawe. Njye ndumva bimbabaje pe. Bikubabaje iki se? Hari umwanya bazaba batanze se? Umva ye, bitambabaza si ubwo namenya uwo nguwo uzaba aje azaba afite amatwara ki? Ariko ko ndeba ubifiteho ikibazo, azaza akora akazi ke nyine. Njyewe rwose ndumva ntazi. None se wari witeguye ko ariwe uzayobora bino bitaro? Ariko wa mukobwa we, nturi umushinyaguzi. Ntabwo nshinyaguye rwose. None se ubwo ufite ikibazo ki koko? Ubwo ibyo byose ikikubujije amahwemo ni iki? Ese ni njyewe ubizi? Ibyo ni ibyawe rero, njyewe nta kibazo mfite. Urabuzwa nande ko umukozi uri hano ari Muhoza, wagira ngo twebwe ntabwo turi abantu? Ariko ubwo urongeye uzanye amatiku yawe. Uyu kwegeranye n'iyishidi uburyo wiha gukora akazi ugakorera ku kamaro, wagira ngo ufite icyo wokeje. Ndakumenyereye dare, cyo kurumpa amahoro rwose, sinzi ikintu nziza. Aha wasanga nyine n'ikipe ntazi. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Yewe, wasanga ariwe bagiye kugira directrice y'ibitaro nkaba ntabizi. Niko se muko, ufite impamyabumenyi njyana kuri urwo rwego, ariko burya uzi ko umutima mubi uhuma nyirawo maso. Utanyita impumyi se? Herererere, ukeka rero ko ntabona? Niba unabona ntubona neza, cyangwa se ntutekereza neza mo kimwe. Ntuke washya nawe, cyangwa wibagije ko ndi nyakobuje. Wasanga utanantutse undenganya. Ariko dare, reka nkubaze ikintu kimwe. Mbaza se. Inzizi iki? Ahubwo ngwino twinjire, isaha inama yageze. Ibyo kwa mabuja udashobotse ntacyo bimbwiye. Ahubwo se simbona directeur azanye n'umuntu w'umugore we kahore? Ndabona ariko uriya mugore ari Dina, keretse niba ntabona neza, ariko yambaye neza we. Iramureba. Ariko se uriya mugore uko akabije kungendaho koko? Ubu se kandi iby'inama yacu biramurebaho iki? Ariko ko mbona ufite ubwoba mukobwa? Ntabugire se, urabona uriya mugore azanywe n'amahoro n'ukuntu yanyishyizemo? Nawe. Ahantu hose ngiye ngenda ho. Wimubeshyera rwose, yakugize ate? Ahubwo ufite ibyo wikeka wowe. Hasi aho ngaho nawe, dore baraninjiye. Mbaje kubasuhuza mwese. Mutuze rero dutangire inama yacu, kandi ntabwo itinda kugira ngo dusubire mu mirimo yacu. Nk'uko mwabibonye ku butumire, ibi bitaro byahawe umuyobozi mushya. Nagira ngo mubereke, ni uyu nguyu turi kumwe, yitwa Dr Dina. Bamwe si ubwa mbere iyi sura ibaca mu maso. Ubwo rero ntabatindiye, nawe yagira icyo ababwira. Murakoze. Nk'uko dogiteri amaze kubibabwira rero, ni ngewe tugiye kujya dukorana. Ndabona benshi tuziranye kuko atari ubwa mbere nza kuri ibi bitaro. Tubahaye ikaze rwose. Urakoze cyane. Nk'uko nabibabwiye rero, mu minsi ishize nabaye muri ibi bitaro, ariko serivisi ihari ntihwitse, sinabura no kuvuga ko ari mbi cyane. Nkaba rero mboneyeho umwanya wo kubamenyesha ko hagomba kubaho impinduka mu buryo bugaragara. Sindi bubatindire, ariko ndi umwe mu bahawe serivisi mbi ndi muri ibi bitaro. Ni muri urwo rwego mbere yo kuza hano nabanje gusabira umuforomokazi witwa Daria kuvanwa mu mubare w'abakozi b'ibi bitaro. Kuki? Nawe arabizi ko ntacyo ahamara. Ndabamenyesha kandi ko buri wese imikorere ye hano nyizi. Impinduka zo zirahari cyane kandi zizakomeza, buri wese bizamugeraho kugira ngo ibitaro bihindure amateka. Ariko rero ngenda ndarengana, ndarengana vraiment. Niba urengana, uzitabaza inzego zibishinzwe. Ikindi nagira ngo nkumenyeshe, akira uru rwandiko ruguhamagarira kuzajya kwitaba inzego z'ubutabera kubera idosiye y'umurwayi witwa Zuzu warangaranye bikamuviramo n'urupfu. Buri wese niyisubirire mu kazi ke. Murakoze. Ewe, mpereza hano urwo rwandiko, ndagiye maze Muhoza yishimye. Eee dari, ntumbeshyere, ni wowe wizize, ahubwo ubaye akayankunguzi y'inkware ishoka agace akayireba. Ntumbeshyere. Ndagiye di. Abantu bagenda ku bandi kuva mu gitondo kugeza nijoro, umunsi ugashira, icyumweru, ukwezi n'imyaka bigashira koko. Uzunguka ikizi? Ayiwe chéri, bite ko wihuje wihuta? Dariya. Uzi ko umwanzi. Kuko nawe uzi nguhamagara ntunyitabe. Yewe data we! Wabaye iki? Wanshakiraga iki se ko ibyanjye imbwa zibirwanira? Niko kuki umpisha amabi yawe kugeza ubwo ngewe bingeraho mu kazi? Niko Dari, niwe watinyutse gukora biriya koko? Nkora ibiki se kandi? Ko hari ibiki? Chéri, ibya mushiki wawe sinakubujije kubigarukaho koko? Ubu se ko amaze kunyirukana, noneho nibwo yungutse? Niko Dari, nari narihanganye ko wafashe mushiki wanjye nabi yaje akugana nk'umuganga igihe yasaga kubyara, none koko burya uri n'umugome bigezeho gutwara ubuzima bw'umuntu. Nuka njyewe ni ukuri kw'Imana, nta muntu nishe David, n'izina ry'Imana ndagatsiko. Mushiki wawe yanyikizemo, arashaka kunteranyaho, ni ukuri kw'Imana. Ibyo bintu rwose njyewe ntabyo nakoze, ntubeshyire nawe. Umva mbese, ngarekeranye ni nyinshi. Impamo y'Imana. Ugira n'umutima mubi bigezaho. Niko ibyo wivugisha ni bike, ndakatwika ndakarayira uragira Izina ry'Imana. Ceceka aho ngaho. Ubwo rero wari uzi ko dosiye yawe ukurikiranyweho kugira uburangare bw'umurwayi wakurikiranaga akabura ubuzima ubiri mu bugenzacyaha? Ayiwe. Kandi ibimenyetso byakusanyijwe byose biraguhama, urumva neza? Ngo kuki chéri? Ntabake. Uravuze ngo bagiye kumfunga? Hanyuma ukeka ko ibyo wakoze ari ubugiraneza? Oya pe, ariko ni ukuri mfasha chéri. Ufasha? Ndabizi narahemutse, ariko mfasha nk'umukunzi wanjye, undengere batazamfunga we, ndakwinginze. Wenda akazi ko ndabyemera ko nagatakaje, ariko se no gufungwa koko? Mbabara, ndakwinginze chéri, nikubise imbere yawe rwose, ugirire urukundo ngukunda nawe ukaba unkunda. Dari. Karame. Urabizi sinigeze nkwanga. Ndabizi. Ariko nanone nubaha ubuzima bw'umuntu pe, urumva neza? Ibyo wakoze ntibyihanganirwa, ukwiye kubibazwa. Oya, uko byamera please. kose. Chéri. Sha. Ubwo koko nawe unciriye urwa Pirato koko? Ni wowe warwiciriye. Wambabariye basi ugakoresha ububasha ufite simfungwa. Hariya nkarasha ububasha afite n'ufungwa. Papa, iyo aba wari uzi ko ngerageje kukurengera twafunganwa. Oya, Urumva sha. neza? Gusa uretse n'ibyo, ntiwigore wongera kunyita chéri wawe, kuko ubu muri njyewe sinkikubara nk'umukunzi wanjye rwose. Chéri, ni ukuvuze koko? Ahubwo reka nanigendere. Ni Reka nanigendere. ukuvuze. Si uko mvuze gusa, ahubwo ni uko nanzuye. Baba, Reka nanigendere. we. Umva Dari, uzabajye wifashe. Muri uyu mukino Inkunguzi y'Inkware wanditswe na Mukamusoni Fulgence, mwumvisemo Dariya mwakinewe na Karangwa Liliane, Dina mwakinewe na Mukeshimana Jeannette, Davide mwakinewe na Twagirayezu Evariste, Muhoza mwakinewe n'Uwamariya Olive, Erive mwakinewe na Mugiraneza Samuel, Mukecuru mwakinewe na Murizaboro Marie Antoinette, Gahunde mwakinewe na Sibomana Emmanuel, Elize mwakinewe na Ndayambaje Jimmy, Koreta mwakinewe na Nyirarukundo Beatrice, naho uwabakiniye Dogiteri ni Ndabananiye Rwema Jean Dora Kuruwa. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Nimugire ijoro ryiza. Ikinamico.